mu rugendo rw'urukundo ni ingenzi cyane ushaka uburyo bwo gukomezanya ubumwe ndetse no gukura mwembi uburyo bwiza kandi bushimishije bwo kubigeraho no gusangira imyidagaduro mishya gukora ibikorwa bifatanyije bishobora gukomeza ubumwe bwanyu umwanya ibihe by'ingenzi byo kubana ndetse bigatuma mwiyumva nk'ikipe ikorana neza ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu ruganze ni ikiganiro turebera hamwe byinshi ku nama z'urukundo ndetse nuko twakomeza kwiyubakira urukundo rwacu rukaganza no mutsi wa none turaganira ku byiza byo gusangira imyidagaduro nk'abakundana uko mwahitamo imyidagaduro iboneye ndetse tunatanga inama z'ingirakamaro byo gutangira urugendo mwembi mufatanyije ibingibi bikabishimangira gukomeza ubumwe ndetse n'umunezero mu rukundo iyo bakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist mbahaye ikaze usanzwe hari inyungu zo gusangira imyidagaduro mishya inyungu ya mbere ni ugukomeza ubumwe gufata umwanya wo gukora imyidagaduro mishya bifasha abakundana kubona umwanya wo kuba bari kumwe batavuye mu bikorwa byabo bya buri munsi cyangwa se nyine inshingano zabo uyu mwanya mwiza rero wo kuba hamwe ukomeza ubumwe bwanyu kandi bigatuma mwunguka isano yihariye ingingo ya kabiri ni ugukora ibyo muzajya mwibuka mwembi imyidagaduro mishya cyangwa se nyine hobbies itanga amahirwe yo kugira ibihe byiza mwibuka mwembi ibingibi biba ibyo mwakwibuka mu bihe biri imbere bikabafasha kugira ubumwe buhambaye kandi bikongera ishema ry'urukundo rwanyu ariko kandi gukorana nk'ikipe hari imyidagaduro ikenera ubufatanye ndetse no gukorana kandi ibingibi bishobora kuzamura uburyo mwungurana ibitekerezo ndetse no gukorera hamwe ngo mugere ku ntego imwe bishobora gutuma mumenyana neza kandi mugakorera mu bumwe indi nyungu ni ukuzana impinduka mu gushimishanya mu mubano kugerageza ibintu bishya bituma mubona uburyo bushya kandi butandukanye bwo kubana bikaba byagabanya ikimenyane ndetse no kurambirwa n'ibyo musanzwe mukora bityo bigatuma urukundo rwanyu ruba rushya kandi rugahorana umunezero hari kandi iterambere rirambye ndetse no gushyigikirana gusangira imyidagaduro mishya bishobora kugufasha kwiteza imbere ndetse no kumenya ubumenyi bushya mugashyigikirana muri ibyo bikorwa bityo bigatera umubano wanyu gukomera mugahora mufatanya cyane ndetse no guterana inkunga ushobora kuba wibajije ute se ubundi ni gute mwahitamo imyidagaduro iboneye kandi mishya uburyo bwa mbere menya ibyo musangiye tangirana no kuganira ku byo buri umwe muri mwe akunda hanyuma murebe ibyo mwembi mwahuze hitamo ibikorwa byabashimisha mwembi bikenewe ko ibyo mukoze bihuza n'ibyifuzo ndetse n'inyungu za buri umwe shoza kandi kubyubaka mu mitekerereze ndetse no ku mubiri mugiye muhitamo imyidagaduro mujye mugerageza kubihuza n'ibikenerwa mu mitekerereze ndetse n'imbaraga z'umubiri wanyu ushobora kwitabira ibikorwa bisaba ingufu nko gutembera cyangwa se nyine kubyina ndetse n'ibindi bitekerezo bihugura nk'uko kwiga nyine ururimi rushya cyangwa se nyine guteka ibi bikorwa byuzuzanya n'urwego rw'imbaraga ndetse n'ibitekerezo byanyu bikaba byabafasha no gutera imbere reba uburyo kandi bushoboka ndetse unasuzume nimba mufite ubushobozi bwabyo murebe niba imyidagaduro mwahisemo ijyanye n'igihe mufite amafaranga ndetse n'ibikoresho bihari hitamo ibikorwa bishobora kubarambya kandi bigendanye n'ubushobozi bwanyu bwa buri munsi mwumve ko kandi mwakwakira ibyo mutari musanzwe mukora ntimugatinye kugerageza ibintu bishya cyangwa se nyine bidasanzwe mu mubano wanyu bya bindi mwibwiraga ko bitashoboka cyangwa se nyine mutanabikora rimwe na rimwe imyidagaduro y'uburyo bugaragara nk'ubudasanzwe ishobora kubazanira ibyishimo bishya kurusha uko mwabitekerezaga hanyuma rero hari inama zigiye zitandukanye z'ingirakamaro zatuma mutangira gukora iki kintu cyo gukora imyidagaduro mishya mufatanyije mu rukundo rwanyu rimwe muhe umwanya imyidagaduro shyiraho gahunda yihariye buri cyumweru yo gusangira iyo myidagaduro mwahisemo gukomeza gukora ibyo bikorwa bizafasha cyane mu gushyiraho umuco mwiza wo kuba muhorana ibihe byo kwishimisha
abarwayi mwigire hamwe ufata amasomo cyangwa se nyine mwirebera amashusho yigisha ibikorwa mushaka gukora niba ari amasomo yo guteka kubyina cyangwa se nyine kwiga online gukorana bizaba umwanya wo kungurana inama ndetse no gukomeza ubumwe gatatu mushyigikirane muterane inkunga kandi mwihanganirane mu gihe mugerageza ibyo bikorwa bishya mwishimira intambwe n'iterambere rya buri umwe kabone naho ryaba riri rito ikindi mwibuke ibyo mwagezeho mwige kubika ibihe byiza mwanyuzemo ushobora kwandika gufata amafoto cyangwa se nyine gukora inkuru zitandukanye z'ibyo mwanyuzemo ibi ngibi bizabafasha kumva ko urugendo rwanyu ari urw'agaciro kandi rufite icyo rumaze mu mubano wanyu inama ya nyuma twasorezaho mwishimire ibihe murimo icy'ingenzi cyane ni uko mwishimira muri ibyo bikorwa mwiyemeje gukorana umenye neza ko intego nyamukuru ari ukunezererwa hamwe igihe muri kumwe kandi mugomba no kugira ubushake bwo guhindura gahunda mu gihe hari ikitagenda neza nimugana ku musozo gusangira imyidagaduro mishya ni uburyo bwiza bukomeye bwo gushyigikirana ndetse no gushyigikira urukundo rwanyu bitanga uburyo bwiza bwo guhura ndetse no kunguka ibihe bimwe mwembi ndetse no kunguka ibihe byiza mwembi bikazana akanyamuneza n'impinduka nziza mu mubano wanyu hitamo neza rero imyidagaduro ishishikaje buri umwe mufate igihe cyo kuyikora kenshi kandi mushyigikirane muri urwo rugendo mwiyemeze kwinjira muri iyi nzira yo kugerageza ibintu bishya mwembi maze muzabona ko urwo rugendo rutuma mukomeza ubumwe mu buryo bufatika kandi bushimishije wundi urukundo rukaganza iki ni ikiganiro ruganza ikiganiro tugaruka hamwe ku nama zigiye zitandukanye zijyanye n'imibanire ndetse n'urukundo muri rusange niba wagikunze kura like subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira buri munsi nyuma ndabibusa ko tubahuza n'inzobere byaba mu mibanire cyangwa se nyine ku buzima bwo mu mutwe ukeneye kutwandikira watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresi tuba twashyize aho munsi ufite igitekerezo inyunganizi cyangwa ikibazo ushobora no kutwandikira muri comment wibuke kandi kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze kwaguka ikiganiro ruganze nakagaruka njyewe kibagezagaho ndi Muhire psychologist naho gutamba ikindi kiganiro